Hari umuhungu urabarongora muri abakobwa babiri cyangwa muri abakobwa batatu, kandi mwese muri ahantu hamwe nk'uko byagiye? Ari umwe. Ari umutipe umwe. Ariko turanywa. Pevera muri abakobwa barenze umwe. Byambayeho turi babiri. Muri abakobwa babiri nanone? Iyi. Ubwo byari Ah. byagenze gute se? Ntabwo yari yadushegeye. Ibaze gushegera nyine abakobwa babiri, ukaba ubona nta Hari n'umwe. umutipe uri kuri level yo kumva ko adashobora kurongora umukobwa umwe ngo amunezeze. Simbizi. Ba batipe twavuze barongora igihe kinini. Simbizi rwose. Njyewe yaraturebye, twari turi ahantu mu kabyiniro, aratureba, aradushegera, njye n'umushuti wanjye. Navuze izina, muvuze izina mwamumenya. Aravuga, yanga kugira n'umwe nyine wajya umuca inyuma kereke pase ntubyumva, ariko umuca inyuma. Ndetse ntabwo ushobora kwihangana. Wakihangana utariko urugo rutarimo ibyishimo rwaba rurimo miliyoni ntabwo. Hanze nyine kubera ubukene waba ufitemo amafaranga. Nyine ayo mafaranga yabikemura, najya nishyura udusore. Ubwo ushatse kumbwira ko ba bagore bishyura abasore ari bene abo baba barashatse neza? Baba barashatse Ariko neza mu barongorwa. mafaranga, barongorwa nabi, sinanabacira urubanza. Igitsina gito, igitsina kiringaniye n'igitsina kinini, igitsina uhura nacyo kikakuryohereza n'igitsina kimeze gute? Kiringa.